dutangiye gusoma ibyo musabwa ni ikimenyetso cy'umutwe wa politiki gishyirwa ku rupapuro rw'itora. Ubu kugeza ubu icyangombwa kibuze ni icyangombwa. Ngo hari icyo wakimbwira haza kugira ngo tukubwire? Ntabwo nacyo nakikubwiraho. Okay. Kugira ngo mwaduha akanya gatoya tukareba icyakurikiraho. Mu gutanga ibyangombwa bya Dr. Frank Habineza nk'umukandida perezida, hari ibyangombwa bimwe na bimwe yagiye abazwa bigaragara ko ntabyo afite cyangwa se atari yiteguye, atarazi ko ibyo byangombwa ari bubibazwe. Muri ibyo byangombwa nk'umukandida perezida, ushaka kuba umukandida perezida, harimo icyemezo cy'uko yaretse ubundi bwenegihugu. Dr. Frank Habineza yabisobanuye, asobanura perezida wa NEC, mubwira ko kubera ko yari azi ko n'ibyangombwa bya mbere yiyamamariza kuba perezida yagiye abitanga 2017, atarazi ko icyo cyangombwa yongera kukibazwa. Harimo kandi ibaruwa itanga kandidatire, urwo ni urwandiko rusaba kuba rumusabira nk'umukandida perezida. Hari ikindi kandi cyabuze mu byangombwa bijyanye n'uko ishyaka turukamo rifite umubare w'abakandida ryatanze bashaka kujya mu nteko ishinga amategeko. Ni icyangombwa gitangwa n'ubuyobozi bw'ishyaka ko bemereye undi murwanashyaka kujya gutanga ibyangombwa bisabira bifuza kujya mu nteko ishinga amategeko. Gusa ku bw'amahirwe iki cyangombwa cyari cyatanzwe cyangwa se ibi byangombwa bisabira abadepite byatanzwe n'umunyamabanga mukuru secrétaire général, ariko baravuga bati NEC iravuga uti ntabwo ari we wari kubitanga kuko hari ibyangombwa adafite, ishyaka ryamwandikiye yuko ari we ugomba kuza kubitanga. Ku bw'amahirwe Dr. Frank Habineza nk'umuyobozi w'ishyaka yari agihari, ari muri iyo nyubako ya NEC, barabimumenyesha araza, ibibazo barabikemura, ahita atanga ibyo byangombwa bagira uko babikemura hamwe na NEC. Ariko byanze bikunze hari habonetse akabazo k'izo mvururu ko kugera aho basohora n'itangazamakuru baraduheza, ariko baza kugira uburyo n'umurongo wabiha, ari byo wenda tugira ngo tuguhe umwanya kuri izo mvururu zose wumve icyo yabwiye mugenzi wacu Scovia Mutesa amusubiza muri aya magambo. Dutangiye gusoma ibyo musabwa. Ibaruwa yandikirwa perezida wa komisiyo itanga lisiti ntakuka y'abakandida. Komeze. Okay, icya mbere ni ibaruwa yandikiwe perezida wa komisiyo itanga lisiti ntakuka y'abakandida. Icya kabiri ni lisiti ntakuka y'abakandida n'amadosiye yabo. Icya gatatu ni ikimenyetso cy'umutwe wa politiki gishyirwa ku rupapuro rw'itora. Icyemezo cy'ububasha uhagarariye umutwe wa politiki cyangwa ishyirahamwe ry'imitwe ya politiki yahawe. Inyandiko mvugo iriho amazina n'imikono y'abagize urwego rukuru rw'umutwe wa politiki cyangwa ishyirahamwe ry'imitwe ya politiki bemejwe umutwe ya politiki bemeje iyo lisiti ku buryo bukurikije amategeko. Kugira ngo mwaduha akanya gatoya tukareba icyakurikiraho.
inyandiko mvugo iriho amazina n'imikono y'abagize urwego rukuru rw'umutwe wa politiki cyangwa ishyirahamwe ry'imitwe ya politiki bemeje iyo listi mu buryo bukurikije amategeko. Murakoze bagira ngo ifomu nigaragaza ibyo dufite n'ibisigaye uburyo yakuzuzwa tujya ngo rero mudusinyire hanyuma natwe dusinye kuri iyi nyandiko. Murakoze tubashimiye igikorwa tumaze gukora ibyo ni ibyacu nimubisubiraneyo. So nk'uko nabisobanuye rero nuko ibi biburamo bijyanye n'izo nyandiko zibitanga mu minsi iteganywa n'amategeko mwabidushyikiriza mbere y'uko dutangira gusuzuma. Murakoze cyane. Tumaze gutanga abakandida depite 65. Ubu kugeza ubu icyangombwa kibuze ni icyangombwa hari ikimenyetso cy'ishyaka kuko twari dufite icyo ku mwanya wa perezida twari tuzi ko dufite nko bibiri dusanzwe dufite kimwe ariko icyo ku mwanya wa kandida perezida twagitanze ikindi ikimenyetso cy'ishyaka batubwiye ko twajya kugishaka. Ikindi cyari cyabayeho ni uko ni njye wagomba gutanga amaliste y'urutonde rw'abakandida depite ariko kuko twagomba kuba dufite icyemezo perezida yatanze kivuga ko ari igihe ugomba kurutanga ntago twari tugifite kuko na perezida nawe twari turi kumwe. Ubwo rero byabaye ngombwa ko tumuhamagara kuko yari akiri hano aho kugira ngo tuzane icyo cyangombwa ntabwo byari bigikenewe yahise aba ari we utanga urutonde rw'abakandida depite. Ndumva ari ibyo ngibyo. Oya twari twiteguye ntabwo ari ukutitegura ahubwo urumva aho habayemo kwitiranya turi twavuga ngo ubwo perezida w'ishyaka ahari ntabwo ari ngombwa yuko tugira urwo rwandiko. Hanyuma rero arangije gutanga kandidatire ye arasohoka batubwiye ko dushobora kuzana ikimenyetso cy'ishyaka kuko twatanze icyo ku mwanya wa perezida twari tuzi yuko dufite n'ikindi cyo ku mwanya w'abakandida depite.
murabona ntambuga misa birimo kuba mushakwa mwabigura cyane mukatamuke oya twabisize mu biro birahari kimenyetso cy'ishyaka ne ibintu bisangisha kare bari fite ikimenyetso nuko gisigaye no kugenda tukakizana ibindi rwari uko nkuko nari mbabwiye anyandikira yuko ampaye ububasha bwo kuba agiye gutanga urutonde kandi nawe yarahari ubwo rero byabaye ngombwa ko ari we urutanga icyizere mufite rero cyo gutsinda ku mwanya w'abadepite twabonye imitwe myinshi ya politiki wazanye abakandida benshi hari n'abigenga bariyongereye icyizere mufite ko mushobora gutsinda n'iki icyizere kirahari ijana ku ijana kubera ko dufite ubunararibonye burenzeho ubwo twari dufite n'ubushize twaratsinze ariko noneho gisigaye nuko tugomba gutsinda no kurushaho tukabona abadepite barenze abo twabonye mu matora y'ubushize bitewe nuko dufite ubunararibonye twashoboye gukora imirimo myinshi cyane mu bijyanye no kwegera abaturage kubakorera ubuvugizi kubahagararira aho biri ngombwa no gutanga ibitekerezo byinshi bitandukanye haba mu nteko nshingamategeko haba muri sena haba no hanze y'urwego rw'inteko nshingamategeko ntabwo byashoboka ko abakandida 53 bose batorwa kuko buriya tugomba ntabwo byo byashoboka kuko n'indi mitwe nayo ifite ibyo yakoze ifite n'ibyo nayo isezeranya abatora bivuze ngo nta shyaka rishobora kubona abakandida 53 bose batsinze ibyo ntabwo byashoboka ariko murabona mushobora kugira ubwiganze ubwiganze bwo burashoboka ubwiganze burashoboka ariko kuvuga ngo uratsinda ijana ku ijana byo ntabwo byashoboka kubera yuko n'abandi nabo bafite ibyo bagomba gukora cyangwa bakoze gisigaye ni ukureba ngo ahubwo turazamuka ku ruhe rwego icyo nicyo turimo guharanira kugira ngo umubare w'abadepite wiyongere turusheho ibyo twakoze tuzarushaho kubikora inshuro nyinshi cyane imyaka ishize mwavuga ko musaba ko imibare y'abadepite yongerwa mu nteko ishinga amategeko kuri ubu icyo kivuzo muracyagifite cyangwa se kigeze icyo gitekerezo ni twebwe twatangije kukivuga twakivuze umwaka ushize ubwo twatangaga umukandida depite mu kwa gatanu twarabishimangiye twongera kubivuga umukandida perezida twari dushingiye ko uriya mubare w'abadepite ari umubare umaze imyaka myinshi kandi wongereho ko ubundi mu gitekerezo ubari abadepite bahagarariye abaturage kandi abaturage bariyongereye umubare w'abatora wikubye hafi inshuro ebyiri ushingiye ku gihe abadepite bagiyeho bangana gutya 80 wikubye hafi inshuro ebyiri ikindi n'ingengo y'imari y'igihugu nayo yikubye inshuro zirenga ebyiri n'ingengo y'imari nayo yikubye inshuro zirenga ebyiri ni ukuvuga ngo n'inshingano yaba ari zijyanye n'ingengo y'imari yaba ari zijyanye no kwegera abaturage yaba ari zijyanye no gutora amategeko yaba izo zose nazo zigomba kuba zarikubye kuko abo tureberera nabo barikubye niyo mpamvu twagitanze ubu rero kuri iyi nshuro twebwe twagendeye ku mibare ya pourcentage cyangwa percentage ubwo twaravuze ngo umubare w'abaturage uzakomeza wiyongere ntabwo twajya tumara imyaka 10 cyangwa 5 ngo tuvuge ngo umubare wiyongere ahubwo twavuze ko nibura umudepite umwe akwiriye kuba ahagarariye abaturage 100,000 ubwo ugiye mu mibare wahita umenya umubare w'abadepite bakenewe ushingiye ku baturage igihugu kigezemo kugira ngo bibe ari ibintu biri bitunganye neza kandi bitazajya bisaba ko habaho impinduka zihora zihindagurika nibura buri mudepite akaba ahagarariye abaturage 100,000 ubwo bivuze ngo ugiye mibare wahita ubara miliyoni z'abaturage dufite noneho ukagabanya cyangwa kuba warangiza ukabona abadepite bakwiriye kuba bahagarariye abaturage iyi manda irangiye bitagezweho urateganya iki muri ino manda muramutse musubiye mu ntego birumvikana hari ibintu byinshi cyane byagezweho hari ibintu byinshi cyane ishyaka ryacu ryagiye rivuga ryagiye rikora byagezweho hari n'ibindi rero bisigaye turiho turavuga bishyashya ari nibyo tuzavuga twiyamamaza wongereho n'iki ngiki rero mbakira cyari gishyashya iyi manda bitagezweho itaha bizagerwaho nibyo mvuga nyine byo kureka ubundi bwene gihugu hari icyo wakimbwira haza kugira ngo tukubwira okay no kuvuga ngo
Yego. Kuko njye nta bundi bwene gihugu ufite. Nari mufite muri 2017. Yego. Ndawutanga kwa Sweden. Ibyangombwa ndabitanga byose ko nta bundi bwene gihugu ufite. So, kubera ko nta bundi bwene gihugu ufite, ntabwo uvuga ko nongera kubitanga kandi nabitanze 2017. Mhm. So, baravuze ngo ndagombye kongera kubitanga kandi ndabitanze, nta bundi bwene gihugu ufite, niyo mpamvu ntabwo ari ntabwo cyari mu bibazo ufite. None weme urakora iki? Komisiyo yagutegetse ko ari itegeko. Barambwiye ngo nongereza niyo nari nabahaye 2014 ngo nyongere mbigarushe. Ubwo nuvuga ngo niyo ugiye gutanga. Nibyo natanga na mfite ibyo bashyizeho na kashe yabo barabifite. Nibyo nzongera mbahereze ejo mbibahereze. Ikindi ngo utari ufite ni iki? Ni urwandiko rusaba kuba kandida. Narwo ntago bari mu byangombwa bya byanditse bisabwa uko nanye ngomba gusaba kuba kandidati twari twanditse ubwishaka runtanga uko kuba kandida niyo twari twakoze ariko aba munani ntago bi kwandika urwanje rusaba ko nanye mba kandida hanyuma icyo kuba abadepite b'ishyaka ryawe hari abaje badafite ibyangombwa bikaba na ngombwa ko komisiyo isohora abanyamakuru cyo wakimenye oya nabikemuye nta kibazo cyaragihari kuri ibyo ndabikemuye icyari hari habaye iki se cyatumye bisabirye nyine kibazo cyari cyabaye nuko twari twahaye SG ububasha bwo kugira bwo kumagararira nicyo babazaga kuko babazaga ati se arabitanga kandi tuzamuha procuration ubwo niyo mpamvu byabaye ngombwa ko nsubirayo ibibura ni ibisanzwe tuzaza kubyuzuza ariko babyakiriye abanyamakuru nuko habayeho kubasohora abantu habayemo nyine kuko habayemo gutukuta kutahuza amagambo ariko bayahuje ndaza ndabikemura okay so kubyo abakandida depite nta kibazo gihari sawa ngaho amahirwe masa rero sawa urakoze cyane namwe turi kumwe.